Hanyuma iyi nayo ni iya Dosi, ubwo murayimuduhera. Murakoze cyane. Turabashimira uburyo mwitanga, turushimira cyane, muri intangarugero, murarenze. Rera neza, ni ukuri birarenze, ntawabona igihembo abaha. Ni ukurekonesa icyo aba barezi badufasha, babana n'abana bacu umunsi ku munsi. Kwitanga, ni ukuri ntabwo tubifata nk'akazi, tubafata ko muri umugisha, tubafata ko muri ab'ingenzi, muri inkingi ya mwamba ku gihugu, ku miryango, ku itorero. Imana ibahe. Imana ni mu rwego rero rwa komite y'ababyeyi, ariko kandi n'ababyeyi barerera muri maternelle zose. Tuvuye kureba abarimu, dusanze bameze neza. Twabashimiraga cyane ko baturerera abana neza. Ni ukuri ntabwo ari akazi, twe tubafata nk'umugisha, ni umuhamagaro. Twakoze rero tout petit geste kubashimira uburyo batwitaho, uburyo bwita ku bana bacu. Umwana yirirwa mu rugo ugasara ari umwe. Imagine rero abantu baba bafite abana barenze 30, ni ukuri ni ubutwari. Turashima rero, ibyo byose biva ku buyobozi, kuko amavuta ava hejuru agatemba. Ni muri urwo rwego namwe twari tuje kubashimira nk'ababyeyi mwumve. Ariko turabizi neza ko muri ababyeyi beza, turabizi neza ko muri abayobozi beza, turabizi ko tutabafite twacanganyikirwa. Turashima Imana rero ku bwanyu cyane. Twari twabageneye impano ntoya cyane yo kubereka ko tubashimiye. Turabashimira cyane, ni geste ntoya cyane ariko yerekana ko turekonesa. Jyamo hagati. Umushumba tusenge. Mwami Yesu, uri mwiza kandi ugira neza. Turagushimira uyu mwaka wose muri Authentic International Academy twabonye imirimo yawe, twahuye na byinshi, twahuye n'ibiduhiga byinshi, ariko watubereye Imana. Turagushimira kubwo abayobozi bacu, directeur ndetse na comptable n'abandi bose aba barabahagarariye. Tubasabiye umugisha wawe mu izina rya Yesu. Urebe sacrifice, urebe amajoro, urebe ibihe badasinzira bita ku bana bacu, ubahe umugisha, Data mwiza, tubahe. Urabona ko kwizereza hano mbese nta serivisi twamuhaye, ntarusha ndamubaza ibyo waje gusanga niwe. Mu izina ry'ubuyobozi bw'ishuri, mu izina ry'umuyobozi mukuru Intumwa Dr Paul Gitwaza, ari nawe fondateur w'iri shuri, yuko mwatugiriye icyizere mukaduha abana banyu. Umwana araryoha, umwana anezeza umubyeyi. Kugira ngo umuntu akugirire icyizere, agushyire umwana we mu kiganza, nk'uko idafari burya rigira forme ya forme baribumbiyemo, niko n'umwana agira forme y'ibiganza byagize ute, byamureze. Mwahisemo neza rero, ariko natwe turanabashimira yuko mwatugiriye icyizere.